nkeneye nyine. Ngewe uri kubona ngiraga ibintu byinshi, ngiraga inka, amashyamba, imodoka. Ikintu kigaje kugura ni indogobe. None? Nyine nshaka nk'umuntu wa mbere sekiriteri wabyo, nshaka umukunzi nyine. Ntabwo wakwemera se? Njye ndakugurira n'indege naritumije, ariko iyo tugeze mu nzira irarohama mu nyanja. Ariko nta mugabo utagira ibibazo. Ntabwo byakunda. Kubera iki se bitakunda? Uretse ko ushaka umukunzi, ufite imyaka ingahe? Aha mbo none aha hano mfite imyaka 18, ariko nko kwirangamuntu mu rugo mfite imyaka 30. Uri kubona ndijijisha, ndi igisore. Ndakubitaga. Uri kundeba? Uri gutura amatwi nkubwire. Nagize chérie, mbwira, ndumva na yombi. Uko ameze. Meze ute se? Ahure n'amacinya akabwera bwera. Sunutse imodoka yanjye se? Si uyihombye se? Wagenda sha, uzahura n'abandi. Message se ni chérie ngageze hafi y'urugo. Nyagasani Mana, hasi umumeri ko yajyana agafunguzo, nkaba mbona hanze nta n'intebe n'imwe ihari, kuko ko ndamwicaje ahe? Ibintu byo kurana n'abameri nabyo rero ntabwo aba ari sawa kabisa. Ubu nibwo mbonye isomo. Nk'ubu wankwita uduceri nkiyubakira kandigenga, nzajya nisanzuramo, nkajya nkatwara urufunguzo, ariko ntacu tuyicara mu busitani nyine, nta kundi. None se ubu namugira ute nyine? Ndamubwira uko situation zimeze, cyangwa petit frère yarujyanye, kanze mutegereze, ariko aricara aho arabona. I don't want peace. I want problems always. Ihoho. Ese waje we? God have mercy upon us. Ani meze sawa se? Nabi. Nari ngukumbuye cyane cyane. Aho ntabwo ari umuntu y'abantu cyo. Reka twicare mu busitani y'abantu, ubundi tuganire. Kujya kunyicaza mu busitani se wanyu ntahahari? Erega hane nsanze meya urufunguzo yarujyanye yakira, nsanze hanze nta n'agatebe kari hanze, kandi urabizi ndacyarara mu nzu ya meri. Ubwo narebe nyine. Aho yarabyihanganire, nawe urabizi burya kugira ababyeyi mani bakazi aba ari danger. Kugira ngo twemere ko ufata biba bigoye mana, ahita agukeka ngo uzakoramo ibindi bintu bitari byiza. Nyine ubwo narebe ikatugenda. Twari kubyihanganire. Nta kundi. God have mercy upon us. Hari ibikumbe bya danger mana rwose, ariko nizere ko amahera byagenze fresh. Okay. Ya. Mo bébé, none se nari ngukumbuye rero mani, sinari nkwerutse kandi urabona I hashize want problems always. Ahe. Bébé, ariko ibyiza by'umwana Reka da. ubanza God have mercy nza upon us. kuguterera, ntabwo nakwibesheho kabisa. Ubwo ntawe ahubutse. Reka reka, narashishoje, ndatuza, nshira umutima hamwe, ndavuga intore ni we wanjye. Ku bw'amahirwe nsanga nawe wari warahengamye, ariko nawe Inkweto zari zarahengamye ubundi kubera wowe. Ubundi cari ikibazo cy'igihe. I don't want peace. Ubundi ni I wowe want wanjye. problems always. Hani Karame. mfite gahunda iremereye cyane. God have Eba. mercy upon us. Mfite gahunda ya danger iremereye ndetse itanoroshye. Ariko bébé, izuba riranyishe pe. Izuba? Oh, reka none ko meri yaje, noneho agafunguzo mfungure kabisa twicaramo. Riranyishe. Ihangane, sibyo? Reka zimurebe ubu yaje. Mbega izuba, wagira ni ibyo mu kwa munani pe, kuko rimeze nabi. I don't want peace. I want problems always. We, uri gukora iki hano? Ndicaye. Waje gukora iki hano nyine? Ndi kukubaza, waje gukora iki hano? Nose uri kubona naje gukora? Nari wowe twahuye kare? Ah. Umva, urambwira icyakuzanye hano. Waje gukora iki hano? Nari wowe twahuye ukanuka, ariko buriya uraje kuri petit, kuri grand frère, ubwo nta soni rero ufite. Ntaryo. Umva, uri kubona se umuhungu wacu wamwigezaho? Umva, reka mbwire, amashuri mawe yamurihiye, gardienne yayigiye mu Buhinde. Nguko. Aha mu wa mbere ahigira imageragere, kaminuza azayiga kwa Kabuga, noneho ngewe nzaja kwiga iwawe. Reka nkubwire, ubwo uri kubona ntuza wamwigezaho grand frère. Umva, ndagukubitira hano ngaho, urambwira ikintu cyakuzanye. Ntankubitira si iki? Kubera iki? Ariko reba ukuntu twanyuzeho, nkakubwira ibikorwa byanjye byose, imitungo ngira gukanya. Uriya suzi ko afite iki? Afite byose. Ibiki? Ninjye ubizi nyine. Komane grand frère, ndamenya biriya ari ibi. Umva, ntabwo muzakundana n'ubundi. Umva, reka nicare nkwereke. Wicara cyangwa uhaguruke. Oya, umva, muri aka kanya urambwira ngo chéri, vuga ngo chéri cyangwa honey. Ntabwo yari yaza kabisa, tuyagiye. Kanumva izo nkundo zanyu mbese. Petit frère. Yego. Hanyuma se ko wicaye ahantu? Uyu mukobwa turahuye, arambwira ngo arankundaga. Agusaba urukundo? Arabinsabye da. Wanjye turemvira kuri chéri man, ntukajya wibebeza. Nimba ari indaya wazanye Ntukibebezwa kuri indaya na bene wanyu. Nimba indaya wazanye muri uru rugo nabyo Shaka harifu, mvira kuri chéri man. Rata chéri. Shankura aho. Ariko mana we. Urambwira kuri cyane, ntabwo umuvaho. Ndamuvaho. Ahubwo kujyana karifu, gira vuba sugera. Ako se umuntu yanyikundiye ari kundeberamo? Ishati ni leta shamujya neza, none wana ukaza kuri kubura kwibebezwa, nta soni ufite. Njyewe n'undi munsi man, nawe bazabikubwira. Nta n'isoni, umuntu ari kwiteretera cyo kikaza kiri kwibebezwa hano. Mubwire. Byaba bigenze bite? Nyine araje ngaje kunsaba urukundo. Neze shaka kaya, njyewe urutangiye gutanga inkundo mwana. Ntuze yaraje kurunsaba nyine, ariko ntabwo ndumwemereye. Ariko aho hantu ukoze akantu k'inyamibwa. Eh. Buriya n'ahandi uzaza ugera, ibyo bintu ntukajya ubikora, uzi ko ari wowe wenyine mfite nihebeye man. Buriya rero hari igihe wazambabariza umutima na sha na hakurya na buraga cumi yanjye.